kubabwira rero ni ukuvuga ngo buriya ntimukajye mucyaha abadayimoni mutari mwumva umuntu. Icyo mugomba kubanza kwirinda cya mbere. Mama urimo gusengesha ijuru rimeze nk'ukabukira inyoni mu masaka. Icya kabiri iyo umuntu amaze kumenya cya kintu. Umugore ntagasengere imbere y'abagabo atiteye igitambaro mu mutwe. Atiteye atitwikiriye. Atitwikiriye. Ubundi kandi abagore bari hano bose nta n'umwe witwikiriye mu mutwe. Bari bose nta n'umwe utitwikiriye mu mutwe. Sinzi no gutega igitambaro. Oya, umva Bishop Brigitte. Imana yaguhaye umusatsi mwinshi mu kimbo cy'uwo mwambaro. Ni ukuvuga wabukoze ikosa usikize igitambaro hejuru y'umusatsi mwiza. Ahubwo ufite injwiri cyangwa udafite umusatsi nibwo ukwiriye gutega igitambaro. Agatwikiriye. Yes. Kuko Imana yahaye umugore imyambaro umusatsi mwinshi mu kimbo cy'umwambaro wo ku mutwe. Imandwa ntabwo ari abadayimoni. Abantu imandwa ni imyuka mibi ikomoka ku bisekuru by'Imana abanyarwanda bakoreye mu gihe cya kera. Ni ukuvuga ziriya mbaraga zagiye zikontorora u Rwanda zakoze ibintu byinshi mu myaka 400 irenga. Hari umwuka witwa imandwa ya mbere yitwaga binego bya Kajumba na Rukarabankaba. Niyo mpamvu izo mbaraga njye nazisobanukiwe muri za 97. Ntangira gutekereza no gukurikirana amateka, ntangira gusobanukirwa izo mbaraga, ntangira no kunyura hafi mu Rwanda hose. Najya no mu gace nkahita menya imandwa ihari. Shuti bakunzi ba Kwizera Yesu TV na radio Kwizera Yesu, turabashuje mu izina rya Yesu. Iki ni ikinyamakuru cyangwa se televiziyo yo Kwizera Yesu yo kugarura abantu kuri Kristo Yesu, inyuraho ibiganiro bitandukanye. Hari igihe mujya mwumva abantu bamwe basebya ubwami bw'Imana, abandi bahuba ku bwami bw'Imana bazana ububyutse, abandi bagusha abantu, ariko ndiza yuko numara kureba Kwizera Yesu TV uraza gufashwa muri byose mu izina rya Yesu. Ni muri ubwo buryo rero twagize dutya gutumira abatumirwa beza, abatumirwa basobanutse, abadamu beza, abapapa beza. Buri muntu wese afite ikimurimo mu mutima agiye kubaka ubuzima bwawe. Nudafashwa na Pastor Valentina, urafashwa na Bishop Gatera. Nudafashwa na Gatera, urafashwa na Bishop Brigitte. Nudafashwa nawe Apostle Irana arahari, Pastor Yarahari. Numukozi w'Imana arahari, arya izina ni Innocent. Umukozi w'Imana niyo nagize, we niyo nagize nafite byinshi na Murahishiwe muse muri make. Turahera rero kuri Apostle Lilian, ariko njye uyoboye ikiganiro twa Niyonzima Claude, ndi pasteri ku bwa Kwizera Yesu TV. Apostle Lilian wakibwira abantu kwitegereza. Urakoze cyane, ndi Apostle Mukabadigi Lilian, ushobora kutora umusozi w'ibyiringiro. Yego. Uriho rikorera mu Rwanda, hano ugeze amenyo ndetse n'ahandi hose. Imana ibahe umugisha. Mfite channel yitwa Apostle Mukabadigi Lilian official. Wakana subscribe, warangiza ugakurikira ibiganiro byacu, ugakora kugazongera, ugajya ubibona wihuse. Yesu akugirire neza. Amina. Abwo turayizamura. Yego. Bishop Brigitte Karibusana, wakibwira nawe abakwitegereza baguteze amatwi. Ndabasuje, Imana ibahe umugisha. Nitwa Bishop Brigitte. Amen. Amen. Mukozi w'Imana Pastor Elia, asubiza kureba ukabwira naho uturuka. Nitwa Nkurikinka Elia, ni pastor, ndi umushumba w'amatorero ya Redeemer Ministries. Yego. Hanyuma nkorera hari Kayonza, intara y'Iburasirazuba. Yego. Ya dukunda Imana, dukunda gusenga, dukunda kubana n'abantu b'Imana. Rero Imana ibumugisha, turi hano kugira ngo tuganire, tuvuge ku ijambo ry'Imana. Yego. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Yavuze ko yitwa Pastor Elia, turutse mu karere ka Kayonza, umurenge wa Kabarondo, iyo ngiye epfo Ikibungo. Ndibwira yuko mwese muhaza abatazi, turabayoboye n'inzira Kigali, Kibungo, Rusumo, boda, ibintu nk'ibyo bya Tanzania. Tugeze ku musaza ufite ibintu byinshi, agiye kutubwira ibintu byinshi. Muze uraho n'amahoro y'Imana. Ndaho ndashima Imana. Urasa neza, ndabona ukeye, wambaye ingoro y'ushumba kabisa. Bakwita nde, utuye he, ubarizwa hehe? Yewe ndi umushumba Gatera Jean Pierre. Yego. Nkorera mu itorero rya Methodiste ni mu Rwanda.
ariko mbaye kabarondo kabarondo ni hehe kabarondo nyine ko kabarondo no murenge akare kitwa wiki kayonza ibirasirazuba okay bakoze cyane ni homba ni homorera usaza nawe atuye mu murenge wa kabarondo werekeza mu mujyi wa kibungo kibungo ya Tanzania iyo ngiyo haha tuyaze ku mukozi w'Imana Innocent Innocent rero afite ubuhamya munakomeye mu kanya kaza kuza muraza gukurikirana hari ibintu bikakaye utinye umuntu wariye abantu akagenda ku rutaro nyuma yaho Yesu akamufata Yesu arafata akamomeza komeza ku kwa nkunda bihebuje Yesu ni umfata haleluya ibari go mugisha ubarizwa hehe wowe nitwa niyo nagize inosa yego niyo nagize inosa ndi mu karere ka Kayonza to Ronald Perry ndacyari umusore yego tumuvuga butumwa yego ibirinze byo ngibye Imana duhana umugisha yego nakoze cyane mucungaji Valentina mushumba Valentina nawe abakureba Yesu nashimwe amen amen nitwa Pastor Valentine afite Imana muri Kigali Yesu abamugisha Mushumba Valentina atuye Kigali aragira ati Yesu abahumugisha Murakoze cyane bakozi b'Imana isumba byose Bishop Gatera dushyira imbere y'Imana tutangire turi imbere y'Imana Urakoze mwami Yesu turagushimiye ugize neza kongera kuduhuza na bene data ukaduhuriza kuri iki kinyamakuru kugira ngo tuvuge gukomera kwawe n'imbaraga zawe Amen Turazi neza ko abantu bagiye kumva amagambo akomeye kandi amagambo ashobora kubera igisubizo abagiye kuyumva urakoze mwuka wera w'Imana turagushimiye dutangira kandi dushoboze dusoza twongere tugushime mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen umwami Yesu turagushimiye ugize neza kuko uri umutunzi w'imbabazi turi hano rero kuri ikinyamakuru kugira ngo tuvuge gukomera kwawe n'imbaraga zawe na bene data kariyo twemeye guhagarika kugira ngo tuza tuje mu Rwanda atari kugira ngo abantu batubone gusa ubwo turaje ngo tuvuge gukomera kwawe n'imbaraga zawe kandi impinduka nziza ibe kuba twumva dutangira turagushimiye dusaba tongera tugushimiye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen haleluya haleluya bakunzi ba Kwizera Yesu TV twongeye kubasuhuza rero ni kwa kundi tujya dutya tugatumira abakozi b'Imana bakaza bakaganira namwe mu bintu mutari musobanukiwe Nime na nime uhura ni ibintu bikugora uhura ni bikujwigiriza uhura na nyabingi ibintu bikagufata ukabirwa aho byaturutse ukabirwa uko byitwa niyo mpamvu twazanye abakozi b'Imana hano bafite inararibonye bafite amavuta y'Imana gusengera abarwayi kubohora abarwayi kugira ngo babohoke ndagira ngo rero muri aka kanya amavuta y'Imana nawe akugereho uri muri diaspora mu bihugu bitandukanye uri mu Rwanda Imana ibahe umugisha tujye kuganira abakozi b'Imana rero ku kintu cyitwa Paulo ahara magambo yanditse Bishop Gatera Karamakana Yesu ashimwe cyane Amen Mwese Bibiliya iravuga ngo Abakorinto ba mbere 11 turahera 11 15 aravuga ngo ariko mu mwami wacu umugore ntabaho hatariho umugabo niko n'umugabo atabaho hatariho umugore nkuko umugore yakomotse ku mugabo niko umugabo abyarwa n'umugore ariko byose bikomoka ku Mana. Abacu na gatatu ndajya aho bose mu hanota. Cumi na gatatu aravuze ngo ubwanyu mubitekereze uko biri mbese birakwiye ko umugore asenga Imana adatwikiriye umutwe. Cumi na kane kamere yanyu ubwayo ntibahamiriza yuko umugabo iyo arimbishije umusatsi umukoza isoni awirimbishije iyo umugabo awurindishije kuhirimbiza ndetse no kutere ubundi mu kinyarwanda no kuvuga kutereka ntibahamiriza yuko umugabo iyo ahirimbishije uhirimbiza no kutereka umusatsi uramukoza isoni urange ntibifasheho umusatsi ni washaje hayo cumi na gatatu bakavuga ngo naho umugore iyo ahirimbije umusatsi ukaba ari mwiza ari ubwiza bwe koko yahawe umusatsi
mu kimbo cy'umwambaro wo ku mutwe. Nakubwiza ukuri. Aho ni byiza rwose. Mwabyumvise ibyo tujemo? Yeah. Bishop Gatera wabyumvise? Turahera kwa Bishop Brigitte. Simpere kwa potre none. Ariko Brigitte nta kibazo afite. Uko yarawuhirimbije. Nawuhirimbije. Ahubwo reba ubutaho ufite muri abagore tumubaze. Reba ubutaho ufite. Nge narawirimbije. Baze umugore uti kogosha. Natse neza. Uti kogosha umusatsi. Kubera iki? Cyangwa urebe ikigabo kiri aha ngaha muri aba bagabo turi kumwe. Uvuga uti ko wateretse umusatsi ukaba warageze ku mabuno kiriya mugongo ufite byawe. Yego yego. Iwanyu mwemera abadamu b'abapasiteri mu itorero muri metodiste? Tugize amahirwe bose twaba bababo. Mugize amahirwe bose baba. Turabemera. Hano hari umurongo rero uvuze ngo umugore ntagasengere imbere y'abagabo atiteye igitambaro mu mutwe. Atiteye atitwikiriye. Atitwikiriye. Ubundi kandi abagore bari hano bose nta n'umwe witwikiriye mu mutwe. Bari bose nta n'umwe utitwikiriye mu mutwe. Sinzi no gutega igitambaro. Oya, umva Bishop Brigitte. Imana yaguhaye umusatsi mwinshi mu kimbo cy'uwo mwambaro. Ni ukuvuga waba ukoze ikosa usikize igitambaro hejuru y'umusatsi mwiza. Ahubwo ufite injwiri cyangwa udafite umusatsi nibwo ukwiriye gutega igitambaro. Agatwikiriye. Yes. Kuko Imana yahaye umugore imyambaro umusatsi mwinshi mu kimbo cy'umwambaro ku mutwe. Burya abantu bose batega ibitambaro baba bakwiriye kugira ikibazo, baba bakwiriye kutagira umusatsi. Tuvuge umuntu urwara umutwe, ariko usibye ko nawe kurwara umutwe nawe ari umuzimu wa rwasama yinshi. Ariko nayo ni imandwa. Pawulo nawe hano yagize ikibazo yibajije. Kuko yaravuze ngo mbese birakwiriye ko muri mwe umudamu asengera muri mwe atitwikiriye mu mutwe. Bashyizeho akabazo. Ubu ni ikibazo. Ni ikibazo. Ubu rero sasa najya ngo tugishakire igisubizo. Birakwiriye ko umudamu asengera imbere y'abagabo atitwikiriye mu mutwe. Kandi hejuru hatubwiye ko igitwikirizo cy'umutwe w'umugore Imana yatanze ari umusatsi. Igisubizo hepfo cyaratanze. Igitwikirizo ni umusatsi. Ni umusatsi, niko Bibiliya yavuze, niko ijambo hasi ryavuze. Aha rero reka ngaruke. Bishop Brigitte, urabona warasutse. Ibisuko byawe si nk'ibya Apostle Liliane. Pastor Valentina Dorine Natire. Hanyuma ubwo tubihuze dute ko ari igitwikiro ari umusatsi? Ntago I'm not sure. Yego reka nkusubize pastor. Tugendeye ku kijambo ry'Imana rivuze uko nasutse ibisuko byanjye bikaba ari umukara n'ibya bishop akaba bimeze kuri ya ni style. Ni style. Noneho no kwa nyakwa pastor Valentine nayo ni style. Kubera ko bibiri ijambo ry'Imana atubwiye ngo ese umugore yasengera muri mwebwe adapfuse umutwe. Hepfo no kwahura abona igisubizo kivuga ngo igitwikirizo cy'umugore ni umusatsi muremure uri ku mutwe wiwe. Ariko umugabo ntago abyemereye, niko Bibiliya yatubwiye. Bivuga ngo rero ntago Imana irihe gukorera mu gakiza ko mu gitambaro cyangwa mu gakiza ko mu musatsi, ahubwo Imana ije kureba agakiza kari mu mutima n'imbere, kagasesekara inyuma ku mbuto zawe izindi zisanzwe. Ikindi umusatsi ni igitwikirizo twubonye ko aribwo bwiza bw'umugore, kuko waremwe n'iki? N'Imana. Ahubwo njye nabwira abantu baduteze amatwi baratureba ko rwose umusatsi nta kibazo, atari na ngombwa, atari nitegeye gutega igitambaro. Ari stili waramukanye ugatega igitambaro, natwe turabitega, ukagitega nta kibazo. Ufite umusatsi wawe ushokoje, wari muremure, nta kibazo. Wagize mukeya uringaniye, ahubwo Bibiliya nta n'umuntu uhagaze uri buhabwe gutunga muke, ahubwo yabahaye uburenganzira bwo kugira muremure ndetse mwinshi, niko Bibiliya yavuze. Iyo byose kuba ari stili yayiteguye kugira ngo ase neza, numva nta kibazo, ntabwo twabitenda ko agakiza kari mu gitambaro. Niko Pawulo nkomerejeho. Nasomye ijambo rimbwira ko mu badamu bari bakurikiye Yesu, ndumva harimo uwitwa Mariya. Harimo ufite umusatsi mwinshi muri abo badamu,
kuburyo harimo no kuba yarawusutse barasutse Yesu amavuta aramanuka wa musatsi we awuhanaguza ku birenge bya Yesu bivuga rengo umusatsi ntago ari nzaduka z'uyu munsi no kugiye cya Yesu mu butumwa bwiza bwa Kristo umusatsi Yesu yarawubonye akiri kuri wamugire n'umumaro yagendanye n'abagore bafite umusatsi muri make bivuga ngo rero umusatsi n'umurimbo w'umugore uhesha icyubahiro umugabo we ahubwo ubundi ubundi ibintu bihanagura abantu amazi wenda cyangwa amavuta cyangwa imyanda ni bitambara none rero ni wakoze ibintu bibiri umugore yarawambaye arangije gukoresha n'ishe kizikazi ko kuhanaguza nk'isubi bivuga ngo rero ibintu by'Imana njyewe iyo umuntu ambwiye ku bintu bigendanye n'imisatsi n'imyambarire bigendanye na wonapu ndamubwira ngo genda usenge ndabwira genda usenge simbifite nta manza mbijyaho kimwe nuko ndabazi abakobwa bagira imisatsi bakanatega rwose n'amatwi hanyuma cyangwa badamu ariko wajya kumureba ugasanga wamubwira ufite nka kandi kantu mucyashye kurimo kuvuga mu bantu cyane agashinga ijosi nk'iryinshira akaba afite izindi kamere kandi umutwe upfutse ndabaza abantu boye ngira amahirwe ntago mba ndeba upfutse n'udapfutse niyo mahirwe ngira jyewe kuko sindeba muri ibyo ngibyo sinjya nshimanze uri burabyumva shaguha n'abantu bakaza gutyo umuntu akajya gutya nka iriya turi kubakanjwa mu rwara ati akanibagirwa ko ntareba turi kumwe atireba umukobwa wambaye ijipo ngufi nkubwira ibyo ntibindeba gihe nashaka aba yambaye ubusa kubera iki ntabyo jye mbona uri muranyumva neza njyewe icyo ndeba cyane ni ibisohoka mu muntu niba ari bizima niba atari bizima ni ukuvuga rero ngo ndababonye abantu mu nzego zose bananirana bari ukuntu ikindi cya kabiri nubwo Pawulo yavuze ibi bintu ariko hari ibintu bigiye bigendana n'ibice by'aho abantu batuye njyewe ntuye kabarundi mu giturage abagore bose ni abanyamujyi abo ko ari batatu bari ahangaha bose ruva bashobora kuba rero bikozeho kuko njyewe ikiri buze kumfasha muri bo si imyambaro bambaye si inweri basutse si amabara batatse si amaherena bambaye ikiri buze kumfasha ni amagambo abavamo kubera iki amaso yanjye ntabona y'umubiri ariko ayo umwuka yo ushobora kubizeba nkavuga ni Valentine uyu nguyu utasutse urumva ishobora gusenga mu kanya nkamwirukanaho dayimoni zo gushira isoni urumva za rutina ngezi ushobora kugira gutya ruva Brigitte wasutse Brigitte wasutse nkaza kumusangaho imandwa ya nkonjo urumva nkonjo n'inyatsi urumva irahari no uratse kwinjira aho ngaho usubize kujya abadamu nibo ndibo aho wijya buretse rero se urambaza iki ko narangije ibyo imisatsi hano hari na Liliane na warasutse urumva na Liliane ushobora kumusanga kuriya ugasanga nawe afite umwuka w'abasinga w'ibishegabo abagore bahagarara bagashinga ijosi agafata mu yungu bakakubwiza inani na rimwe urumva none wajya kureba ugasanga rero ntabwo izo ziri mu misatsi imisatsi ni ibintu abatayeri ntabwo uzabwira umuntu ngo kwaduze ipatro nini cyangwa ntoya ngo ubwire umuntu ngo wambaye ishati y'amaboko magufi undi yambaye y'amaboko maremare ibyo ngibyo ntabwo ari byo ahubwo ibintu bigendanye n'imyenda hari ibintu bibiri burya pase hari ibintu bibiri hari icyo bita discipline hari icyo bita na doctrine discipline na doctrine hari imico hari n'imyizerere ibiterwa rero n'umusingi umuntu yavukiyemo yes ntago biterwa n'ikindi ikindi cya kabiri yes ikindi cya kabiri mu byukuri iyo uri hano mu Rwanda iwacu umuntu wasanga abagore batatu batanu barimo barya avoka mu modoka bahekeje burushete bagiye ibisheke barya ibikaju barya intuza ntago byoroshye ariko iyo turenze umupaka gato tumaze gutezaho hari akagitumbo cyangwa gatuna dutangira kubera ko dusanga babirya ariko dutangira kugenda tubirya mu modoka
bivuga ngo icya kabiri mu Rwanda ushobora gusanga abantu badatekera mu muhanda ugasanga kandi barahatekera bivuga rero ngo ntabwo tuvuga ngo yo ngo none ngo dore Uganda ngo none ngo dore mu Rwanda ngo none ngo dore Burundi oya ibyo byose biterwa n'imico y'abantu rero imico ibaho aho hantu bavugaga Paulo hari ibintu yigeze avuga abwira abagore ko batagomba kongera kuvugira imbere y'abantu wa Korinto byara kajagari k'abagore kari gahari ariko ntago byari hame ry'isi yose uranyumva neza wera nacyo nikigisha kwacyo mu buryo bugeranye naho umuntu agenda asanga abantu imana rero iguhumisha cyane urakoze cyane bishop ndibaza ko pastor Valentina yaratarabisobanura kubijyanye n'imisatsi umugore gusengera mu ruhame rw'abagabo atiteze mu mutwe ariko hepfo ngira ngo sizi namwe uko mubyumva ntabwo nakubaza ngo urabibona ute ahubwo urabyumva ute urakoze cyane njyakunda kuvuga ngo umuntu ahamagarwa mu mundi where umuhamagaro wanjye ni uwawe umuhamagaro uriya ntabwo ari uwawe tugira umudamu umwe ubarituye n'i Kigali mu Kagarama ni umukire cyane sinapfundura n'udushumi tw'inkweto ze na gatoya sinanakunama ni umudiyakoni n'umuhanuzi kazi ni umukire ariko uyu munsi umwuka w'imana mu muhamagaro we ni umwemerera kwambara ikanzu nk'uko anyambaye ni umwemerera gutega igitambaro kumwe tubizengurutsa kandi ni umukire nunamwemerera basi imyambaro yasigaranye ni ibitenge igitenge kigeretse ku kindi agatega n'igitambaro kwa kundi ko mu cyaro twagendanye n'umukenyero bw'ibyimye imyenda yemerewe kwambara mbivugiye iki ndabanje kuvuga ngo ni umukire cyane sinanapfundura n'udushumi tw'inkweto ze kugira ngo wumve ko umuhamagaro bidaterwa n'uko umuntu ari injiji cyangwa bidaterwa n'uko umuntu atari umusirimu ari umuturage cyangwa bidaterwa n'uko atizenda ngo abe muri sosiyete y'abantu bakomeye ahubwo umuhamagaro Imana ishobora kumpamagara ikabona umusatsi wanteye ubwibone njya nkunda kuvuga ngo ku kintu cy'ubwibone hari uwanditse ubushize arambwira muri komantari aravuga ngo ko wambaye amaherena nayo ni ubwibone ntabwo ubwibone ari amaherena ubwibone si umwenda mugufi cyangwa muremure ubwibone si n'imisatsi ahubwo icyaguteye kwambara wa mwenda niba uyu munsi usutse kugira ufite icyo urarikiye n'ikimana yitaho icyo warurarikiye none hari igihe Imana ibona ikabona umusatsi wawugize ikigirwamana imbere y'iki y'Imana ikabona umusatsi uzakubuza kujya mu ijuru bitewe n'uko uwucumuriraho ikakubwira tuhereye none ndashaka ko umutwa uzajya uhora upfutse ukansenga upfutse ukamvuga upfutse ukagenda ugize gute upfutse ariko yareba mugenzi wanjye we ikabona umusatsi nta kintu umwangirije imbere y'Imana si ikigirwamana imbere ye ikamwihorera ni ukuvuga ngo rero kubyerekeranye n'umusatsi aho rwose biterwa n'umuhamagaro w'umuntu cyangwa uko umuntu yumva bikunda njyewe ntabwo Imana yambwiye ngo nkureho umusatsi cyangwa ngo ushyireho kuko gusuka ndabizi neza cyane kandi gusuka byiza by'igiciro ndabizi cyane pe noneho no kudasuka nabyo ngize gute ndabizi yewe no guteka nateze igihe kirekire nabyo ndabizi kuko umuhamagaro wanjye yawuhamagawe mundi muri ADPR sanga baratega ariyo doctrine yawe naje nange ndatega ni ukuvuga ngo rero uyu munsi niyo umwuka w'Imana nagusanga akakubwira ko gusuka ari icya akakwemeza ubwawe mu mutima wawe uzareka gusuka umwuka w'Imana nagusanga akakwemeza ko gutega igitambaro ari cyo gikwiriye imbere yawe n'Imana uzagitega kubgaho rero nabwira abatwumva yuko ntawe twacira urubanza nitwavuga ngo gutega igitambaro cyangwa kutagitega umwuka w'Imana nagusanga akakubwira ko udakwiriye kujya imbere yiteranira udapfutse uzapfuke kandi numva nta mutima uguca urubanza wo kudapfuka nabwo uzapfukure Yesu aduhane umugisha amen pastor Elia dusa n'abagira tumva kuri komantari ya nanjye ndavuga kuri iyo nshanganyamatsiko yo ku musatsi bibiliya iravuga ngo ubwiza bw'umugore mu musatsi we ibyo ni icya mbere ni ukuvuga ngo ubwiza bw'umugore ni umusatsi we kuvuga agaciro k'umudamu iyo ushaka kugendana n'umudamu akeye wumva ukunze umusatsi we nk'umugabo hari n'igihe ubimukorera icyo ni icyanzira hari n'igihe nanone umudamu atabikunda akumva nabikunze wowe ukumva urabikunze nanone ukagira umugabo ubikunda cyangwa se akaba atanabikunda
ariko ibyiza nuko bahurira hamwe niba umusatsi na tirere bayihuriyeho bakayiganiraho bakabyumvikanaho biba byiza ariko iyo umwe atabikunda undi abikunda habamwe gusenga ariko ijambo ngewe nasomye yarambwiye ngo ubwiza bw'umugore ni umusatsi we nanone akandi kantu twavugaho gatoki hariya mwavuze ijambo bita guhirimbiza guhirimbiza tuvuga ku mugabo tuvuga no ku mudamu ariko none no guhirimbiza ese guhirimbiza n'uyu musatsi dusuka dushyira mu musatsi bakaba basutse n'uyu nguyu ubwo abakozi b'Imana bicaranye ni kireka ngo ngire mu kinyarwanda yego guhirimbiza ijambo guhirimbiza ni ugutereka gutereka eh gutereka umusatsi nk'uyu nguyu ubone terere eh gutereka umusatsi tuvuge urugero umugore ashora umugore ntabwo yemerewe kogosha kogosha umushatsi awumareho none uba yemerewe kuwutereka none umugabo we ntabwo yemerewe guhirimbiza abagomba gukemura umusatsi we ariko nanone umva twumvikane ndumva abantu turimo turagenda buriya ntara Pawulo avuga kuriya Pawulo uzarebe bo ntabwo mbizi wenda mwebwe mubibona gutyo ariko bariya bagabo bo mu gihe cya Kristo ba Petero ba Yohana bandi bari bafite imisatsi y'imizungu imisatsi yabo yari imeze nk'idefirije urumva n'ubwanwa bwabo bwinshi hanyuma bira bintu Pawulo yavugaga ntabwo yavugaga ubutumwa bw'isi yose yavugaga ubutumwa bw'agacaha bw'agacarimo kubera impamvu ebyiri njye nigeze kujya muri sake ndimo mbwiriza noneho ntangira kwakira abantu umwe ariko mbakira mu rusengero hagati noneho umukobwa umwe araza arambwira ati mushunikarame ati nje kugira ngo unsengere ngire ubwibone mureke mbabwire bere data nabajije abantu bari barimo kumureba nyuma abapasiteri twari turi kumwe n'abandi badamu nabaza uriya mwana umbwiye ngo afite ikibazo cy'ubwibone mubonye ameza ati barambwira ngo yaje atogeje amenyo cyo ni icya mbere barambwira ngo ntandi umwe afite n'imbyiro mu gatuza barambwira ngo bamurebye basanze afite imyate afite n'agakweto ka silipa kaboheshe kadodesheje imigozi imigwegwe umusatsi we wari zanjwi ushobora gushyiramo ikibiri tukaka muri murangiva neza muri make nta suku na nkera afite n'ijipa yari yambaye yafubutse mbese kubera ubuzima arimo bwahatuye ariko yari afite ubwibone kurebera umuntu inyuma rero ukamubona umwuka w'ubwibone kuko yasirimutse cyangwa ukamubonamo umwuka w'ubwibone kuko yasutse cyangwa yateze erega hari n'ibintu byitwa gusuka no gutega nabyo bifite amazina no gutega bifite amazina hari amazina abagore batega rwose urumva neza hari no gusokoza abagore basokoza nabyo bikitwa amazina mwene muranyumva neza ni ukuvuga rero umuntu wese afite uburenganzira bwe bitewe n'uko umutima umuhata kubaho ariko ikindi kugira umwanda mu mutwe ngo niko gukiranuka nabyo ni icyaha ikindi navuga kuri icyo ngicyo nk'uko umushumba arimo kubisobanura nanjye aricyo navuga buriya njyewe nabonye abantu banakijwe cyane babi bisamba bagize bate babi bisamba iyo umuntu umaze kumubwiriza ukamujyana mu gakiza ukamwinjiza mu gakiza ukamubwiriza ubutumwa bwiza ndashaka kuvuga kuri aka kantu iyo umaze kumubwiriza ubutumwa bwiza ukamugeza ku rwego rwiza rwo gakiza ahita ahinduka sinzi nk'uko umutera wamubwira gutanga kimwe mu icumi ngoya ngo sinyitanga bihuriye he n'imisatsi bihuriye he n'imisatsi imisatsi ya mbere icyambere umva icyambere impamvu ushaka kubihuza ndabihuriza kuri iki kintu hari ukuntu umuntu ashobora kuza yitegeye umusatsi yiteze kandi oya no yasutse kandi rwose akaza ashaka kwisengera ukabona afite gukorera imana kurenza wa wundi witeze noneho akaba afite ubwibone bwo kumva ko yiteze yabonye imana wanamubwira no gukora imana akabyanga nabi yafasha na mugenzi we icyo rero nshaka kuvuga ni kimwe ni ukuvuga ngo kwitega cyangwa gusuka siko gakiza uravuze ngo gukizwa cyane bitera ubugugu no ndarengize ngo wenda umuntu uteze igitambaro abakijwe cyane kurusha udateze oya
agakiza kari mu mutima w'umuntu shamwe abagabo mu mutima ariko njye mbona abantu b'Imana yiteze cyane babibisamba Pastor Gatera Karabe Pastor Elia murakoze cyane ubwise kandi turasobanukiwe turatangariza abantu tubabwire ngo agakiza ntabwo ari imisatsi ibaboha agakiza sa maherena agakiza ntabwo ari ukurebera kuri iyo myambaro bambaye ahubwo buri muntu wese afite uko azahagarara imbere y'intebe y'imanza izambaza ibyo yakoze byose rero ushobora kwambara izi ugenda ukandagira imyambaro ku birenge ariko mu mutima agakiza ntagahari rero buri muntu wese Bibiliya avuga ngo bazabamenyera ku mbuto zabo uvuga ngo igiti cyose imbuto igiti cyose uko kizamuka amatunda kera cyangwa se imbuto gifite nizo umuntu asarura akabasha kurya kuko nibuka Yesu yavumye igiti cy'umutini none no Bishop Gatera wakumoje ku kintu mukanya kivuga ngo imandwa ntabwo ari njye wakubajije niwe wivugiye ibintu by'imandwa none uko turi hano Bishop Gatera kuba abantu bavuga ngo hari imandwa za gisinga hari imandwa za giki ubu abantu bari hano Bishop Gatera imandwa ziza gute zibaho gute zitera gute zituruka se zibaho ese zibaho niba zibaho zikora zite kuko namwe abapasiteri murabaza ikintu niho kumbaza ngo ese mu Rwanda habi bitoki kubera ko icyambere buriya ikintu cyitwa bino bintu byose bikubiye mu bice bibiri hari cyo bita abadayimoni buriya mushobora guhagarara rwose nta muntu uri hano muri mwe numwe bwira tavuze ngo we toka shitani dayimoni toka nta muntu numwe bwira tavuze ngo wa muzimu wenda gutegetse uba wakijijwe muranyumva neza abantu banayibonera mu bikombe abantu bayibonera mu masafuriya umuntu ashobora kugenda nk'ubu ngubu two twaparitse imodoka ari hepfo apfuze ajya kwatsa imodoka yagasanga iraretse kwaka twagenda gutya twaya kwatsa imodoka yacu tugasanga biranze none tugatangira kwirukana abazimu kubera iki tuzi ko ikintu cyose kibi gituruka kuri shitani ngazi ikintu kirogoya gahunda zawe zose tuzi ko gituruka kuri shitani ariko mureke mbabwire buri bino uko mubona u Rwanda rwubatse rwubakiye ku muco warwo hanyuma buriya abadayimoni imandwa ntabwo ari abadayimoni abantu imandwa ni imyuka mibi ikomoka ku bisekuru by'Imana abanyarwanda bakoreye mu gihe cya kera ni ukuvuga ziriya mbaraga zagiye zikontrola u Rwanda zakoze ibintu byinshi mu myaka 400 irenga hari umwuka witwa imandwa ya mbere yitwaga binego bya kajumba na rukaraba nkaba niyo mpamvu izo mbaraga njye nazisobanukiwe muri za 97 ntangira gutekereza no gukurikirana amateka ntangira gusobanukirwa izo mbaraga ntangira no kunyura hafi mu Rwanda hose najya no mu gace nkahita menya imandwa ihari ndibuka mu kwezi kwa kabiri mbere gato ya covid nari nda ahantu igitarama muri diocese muri diocese imwe hari igitarama nari nda ahantu bita ishogwe nari ndi ishogwe ahantu bita kurucushu niho nari ndi niho nakoreye igiterane kure yaraho ngaho abantu bo muri yari ngo bashatse kugira ngo bahindure amateka y'umuzimu hakorera cyane kubera ko abantu ngo bahapfiri ari benshi cyane muri buri ntambara zose zabareye ku isi iyo intambara yaberaga ku rucushu iyo wayitsindaga niwe wabagatsinze muri uwo muranyumva neza ni amateka azwi noneho mwene aho hantu hose nkunda gushaka kuhagera kugira ngo ndware n'imyuka ihari mpageze natangiye kwirukana abadayimoni bagatangira gukanuka amaraso abantu bagavamo amaraso ugasanga abantu bararuka amaraso abandi arabava mu mazuru kubera ikizindi ziboroga kubera iki kubera ko twabaga tugeze kuri tere iyo myuka mibi ni ukuvuga rero imandwa yari byari imana y'abanyarwanda mu batubanjirije benshi noneho rero yagize ingaruka kuburyo n'uyu munsi zigifasha abantu b'imana zigafata n'abantu b'abapagani noneho ugasanga ziragenda zitera kunaniza cyane abantu mu gakiza zikababuza kwakira amasezerano zikabuza kwakira iby'Imana yavuze
kubera iki abantu ngo barimo kubisobanukirwa tugomba rero kubisobanukirwa tukabimenya neza kuko imandwa zo zirahari uyu munsi bwo ndababwira muze kumbaza kurenye gusa ntimumbaze kuri nyinshi muri ikigano kuko mfite umwe nzazivuga kuri 18 ariko uyu munsi ndavuga kuri binego mvuge kuri nyabirungu mvuge kuri kagoro mvuge no kuri nkonjo gusa no no mumbaze ico ico zivuga n'icyo zimaze nyabirungu nyabirungu binego nyabirungu aha yindi ni kagoro kagoro ubwo ni zitatu hamwe na nkonjo na nkonjo ubwo nenye bishop gatere ubu nkanje urabona nabafite muri zo mandwa uvuze niye yaba yarankurikiranye ni ya 14 wowe iyo ntari buvuge uyu munsi urayivuga akeneye kuyisobanura kuko ya 14 yakwambuye urugo bishop gatera none se ubu rero nanjye niba ruko bimeze vuga ku ya 14 muri za zine nye yibuza fata mesha tu indi ya 4 uyigira ya 14 oya mu bantu wenda igira ya 5 ayigira ya 5 kugira ngo tuze kubihuza nayigira ya 5 nyanya ntacyo ugutaruka biremewe ubwo noneho ikindi gihe tuzayivuga imango 14 Imandwa ya ni imandwa ifite umubare wa 14. Ubwo imandwa zose nyirizina ni zingahe? Ni 18. Kuko guhera ku abanyarwanda dufite amoko 18 buryo. Aya moko y'abahutu n'abatwa n'abatutsi ni ibintu by'ibihimbano. Ariko amoko bugiti. Mbese isoko y'abanyarwanda. Aya moko y'abega, abagesera, abasinga, abasindi niyo moko bugite y'abanyarwanda wanemera rwose ukanavuga. Noneho nabantu bayafite uko tunayafite duhuje igihugu duhuje imico ariko character ntabwo ari kimwe gihe uraza kumbwira iwacu nange ndu umwega ugaratubwira iyo mubega nange ndu umwega oya ntavuga iza rusangi zisa nkaho zikontrola abantu bose amaraso ya Kristo samambye bidukuyeho amaraso ya Yesu nange bidukuyeho ese Yesu ni iki ni umwana w'Imana ingorane zihari urumva Iyo dusomye ubutumwa bwiza bwa Yohana cyo cyambere umurongo wa mbere haravuga ngo mbere na mbere hariho jambo jambo yahoranye n'Imana jambo yari Imana nta kintu na kimwe kitigeze kiremwa nawe ngo ngo yaje ari umucyo avira mu mwijima yavire mu mwijima w'uhe rero nizo marwa zibuditse isi kugira ngo Yesu atagaragara ariko imbaraga zo tuvuga yagiye rero afata abantu arabareka bavuga Yesu hari igihe umuntu avuga ngo hari indirimbo gihe ntajya ndirimbo ivuga ngo naho byose wabireka mana ukampindura igikoresho cyawe ukazamana iherezo ryiza ntacyo mu rusengero rwanjye muri imbyiririmbye muhagarika amezi atatu ariko anakwiye guhagarika uyu munsi ntacyo mvuga urusengero ngo naho ibindi wabireka mana ukamindura igikoresho cyawe ukazama ubwo bishop bishop aho hantu yari bimbara ngo naho ibindi byose wabireka mana ukazama iherezo ryiza ndagira ngo buri muntu ndagira ngo duhane ijambo naho wabireka ukazama iherezo ryiza ima amafaranga yareke amuhagarika amezi umugore mwiza imureke imodoka yibireke ariko izamuherezo ryiza nge ntaje aho uje nakunje neza ngo ni imyambaro nayo kandi wasohoka mu nakunjira atanu byose yabiretse ntago wasohoka aha kandi hari ibintu imana iduha kugira ngo bizaduheshe ubugingo oya nabyo byo ngibyo byanga ikindi cyakabije cyakomeje ako gakoko nange nakaramuka pasa Elia ndagira ngo mwese romwe munyemere gatoya yego duha umwanya bishop gatera aduciremo izibandwa nahere ku ya mbere ya gatatu ya kane none ya 14 niriza kwa biri ngombwa tukibona tugifite umwanya turaza kuyikorera none to ariko najya kuzivuga yavuze ngo zikozwe mu moko abega basinda bacya bacyo ngese nabizi ibyo bintu urumva ajya tubwate ndi imana ntabizi kandi wambwiye uri we nyine ngewe nsubwanje ko ndi umwega batavugirwamo iyo ni imandwa ya bwoko ki iyo ni imandwa ya kagari bishop gatera genda umujinya
turashaka uze kugenda uvuga imandwa ikontrola ikontrola buri muntu pastor Claude cyo namusabye niba yamaze kutubwira ko ayo moko ariyo ariyo imandwa zikoreramo kandi tugatugira ngo muri ya mafuta yacu akora deliverance dufite tubashe kuyakora mu byukuri nge ndimo kwiga pan ibintu brand noneho muri ya mafuta dukora ama deliverance tubashe kumenya izo twirukaniza rezo noneho atubwire ati imandwa yitwa gutyenda ikorera mu basindi sibyo cyangwa ikorera mu bega cyangwa ugiye ati noneho ni murana wa muntu mbe mbonye ko afite ya dayimoni nkoresheje amaso y'umwuka noneho menye nuwa ni dayimoni utari kariyo mubega cyangwa amasika se niyagenda yes turimo kwiga ukizima na maraso ya Kristo ariko ntango araho nafasha nariho nafasha umukozi w'Imana icyambere kwiga n'ukumenya cyakabiri ntango wenda gusenga ntango tubuye ko Imana ihari ushatse wanavuga uti Imana mu izina rya Yesu ndirukana ikintu cyacyo cyose cy'abadayimoni n'unasoma ijambo ry'Imana ariko ni ngombwa ko dusoma ijambo ry'Imana no mu muco rero hari ibyo dukwiye kumenya kugira ngo ibintu tubashe gukora ibintu dusobanukiwe n'ibi ntago mbizi uzi ukuntu ibintu bigiye kugenda ntago mbizi bishop gatera mureke tumwe umunsi w'ejo oya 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 urumva imandwa 18 oya twaratubwira imari ngo 5 aho ageze ubwo ibindi biraza gukomeza turamubaza nk'ahantu agakoraho nashakaga ndahita mubaza ni ibi ni ibiki ariko icyo nzi neza ngira ndi nsika amaraso ya Kristo yavanye ibyo byose aha urumva nanjye ndi muri kote ya Liliane nawe uri muri kote ya Paul nari nzi ko amaraso ya Kristo yaduhaye ubutware gusenya abazimu n'abadayimoni kandi groupe y'imandwa n'ibikindi byo byose ntayizi nzi ngo n'abazimu n'abadayimoni ushaka wongera ko aduhaye ubushobozi urumva nari nzi ko iyo turi muri Kristo Yesu nta mwega ubaho nta musinde ubaho nta munyiginyi ubaho none Bishop Gatera atubwiye yuko ibyo bintu bikiriwe. Gene nzi ko ndi mu maraso ya Kristo. Barakubeshye. Ubwo rege nekwi. Sha rwose mureke mbabwije. Nimushaka muhamagara isi yose ndababwira reka tuvuge ku bintu bibiri rero. Ubwo tuvuge ku isi y'umwijima n'isi y'umucyo. Kuko ibyo bita Kristo baretse pase mwamba bari ukavugira 14 kuko narakomeretse ako supo ni wowe nyine umva kandi mayirwe mfite urumva pasa ntabwo ntago mbishe nge ko yavuze ko yanje itavugirwamo yawe ntivugirwamo ngo ntivugirwamo yabega ni kimwe n'iyo umusindi niyo mpamvu bari kuvuga ngo umusindi niyo mpamvu bari makundi niyo mpamvu ujye mureka mvuga urumva nanjye mfite imandwa biragoye cyane biragoye ituma ntavugira biragoye kugira ngo tujye impaka hari izo mpamvu ku bantu bagifite izo nkunjo izo mpamvu icyambere tuguhaye akanya reka mvuge nihuta oya mvuga ku ya 14 oya arabanza yiruka oya ako ko wigusha arabanza yiruka ni oya kugira ngo mbashe guceceka kugira ngo yemeje yawe ni akanya ya apostle oya oya diria je batariruka ni yanjye iki kiganiro ntigikunda none bazi kibaruka buri gihe ngiye gituma navugirwa niyo mpamvu ngo babanze bacecekeje icyo niyo mpamvu rata kumeje kuvuga ariko ibyo avuga ni ukuri imandwa yo kutavugirwamo urana we iyo yanaganje ya mureke mbabwire rero oya reka mbabwire reka mbabwire ntabwo mwancanga ibintu muri kubiseka bikomeye mu biseka ntabwo ari byo gusa kuko uyu munsi iyo myuka mbi yo mu mpano niyikurikira abantu b'Imana aho ugiye hose umuntu ni umushumba ariko ni umusambanyi afite abafite imandwa ya kabiri yitwa binyabirungu bya bugaragara binyabirungu bya bugaragara ntabyumvishe ugasanga afite umugabo ariko ni umusambanyi kazi ugasanga afite umugore ni umusambanyi kazi none izo mandwa zikagenda zigasenya urugo undi nawe agasanga afite yarakijijwe araririmba aravuga Imana ariko ugasanga ni umujura mu itorero baramwica 10 ariko akajya no mu mibida akaba umujura ayahagira ahageze yagira mu rugo rwawe akiyorosa ijambo ry'Imana akaba umujura uwo nawe afite imandwa yikurikiye muri karanga mwaretse pastor akavuga se ndetse wumva impamvu tudakwiriye kwiseka impamvu ikomeye undi nawe ugasanga ni umukozi w'Imana kandi akimwe inzoga kandi arahanura ariko
n'inzoga arayishyira munsi y'umusego ubona nde agasanga wajya mu gisekuru kiwabo ugasanga abantu bahambanye ni imandwa y'akagoro kagoro ni imandwa y'ibiyobyabwenge ni ya gatatu ni imandwa y'akagoro ugasanga n'umugore ari mu rugo ariko uyu munsi wa none umugabo akaba atavuga ndetse akaba yatora ifuna akakubwira ati umva we n'uvuga nzagukubita ifuna bafite ubu ngo bafite imandwa ya karindwi itora itindageze indageze iyo basinze ndakwereka icyo kintu ugasanga ari mu rugo ariko ni we mugabo ari bintu apostle ni zose rero nizo zinjira kuko niyo iyo twahita tubona igisubizo ku mukisi kiriho tutarazi niyo mpamvu usanga ingo z'abarokore zisenyuka wakubaza ngo urugo rw'abapasiteri rusenyuka rute umupasiteri asambana te yibate abeshya te yeshikoroka te barwana gute asinda te hari imandwa zo mu gisekuru za krande zikimugendamo kubera iki nubwo yakijijwe ariko hari abandi mu gisenge ari baragaze kimugendaho kandi nubwo yakijijwe ntabwo yigeze amenya kuzisenya ntiyamenye izimugendaho ngo amenye n'uburyo azisenya sawa urakoze cyane bishop gate valentine urumva ari akangahe inde oya valentine urabona we ntabwo ndabimenya neza kuko ntabwo turasengana burigite mwarasenganye se na burigite ntabwo turasengana bose ntabwo turasengana nukubera amahane oya navuze ko ndumwega itaye yambwiye wariwe noneho ndeka nihute rero tuguteza amatwi uri bukuvugiremo uravuga imandwa imwe uyisoze ubwe uvuga uti mbaze kuyivuga noneho duhite dutanga umwanya buri muntu wese ayikubaze bo nani twari tumaze uyu mugore uyu mugadamu pasteri Valentina avuze kuri ebyiri avuze kuri eshatu ariko gira ashaka kuvuga kuri ebyiri muzo yavuze nateguye kuvuga uyu munsi iri ya kabiri ni ya gatatu ya nyabirungu hamwe ni ya kagoro zira ni imandwa ebyiri zifite ingufu zidasanzwe hanyuma reka ntangirire kuri binego binego bya kajumba iri imandwa ya binego iyo ikorera iyo yakontroye u Rwanda mu buryo bugendanye n'amoko y'abanyarwanda none shaka konona igihugu cyacu ku buryo yagiye ikora ku buryo yagiye ikorera mu bintu byose ivusha amaraso menshi ikintu cyose usanga umuntu yisha undi ugasanga ikorera mu byaha bitanu by'amaraso muramuranyumva neza hari ibyaha bitanu by'amaraso icyaha cya mbere ni icyaha cyo kwicana icyaha cya kabiri ni icyaha cyo gukuramo inda nacyo ni ukwica ariko ni etape yindi hanyuma hari icyaha cyo kuroga nacyo bakita icyaha cy'amaraso uburozi bw'ubwoko bwari bwose ibindi bintu uzakoraga uyu muhungu warugaga uyu nguyu warugaga abantu akarangiza akanabarya buriya yari mu cyaha cy'amaraso yari muri binego buriya kontroga n'imandwa ya binego ni kontrola famiye y'iwabo muri muranyumva neza hanyuma icyo ni icyaha cy'amaraso cya gatatu hanyuma undi muntu wa mbere ikindi cyaha cya kane cy'amaraso ni cyaha cyitwa kugambana kugambanira amaraso atari urubanza nahura na Brigitte nkumva ndashaka kumugambanira kugira ngo ngire ibyo mwangizaho cyangwa ibyo gukora cyangwa nawe urabyumva neza ibyo ni ibintu bitwa ibyaha by'iki ibyaha cy'amaraso ari umuntu ugambanira igihugu ari ugambanira itorero ari ugambanira mugenzi we ari ugambanira umushumba ari ugambanira umukristo ubu ngo bafite binego mwe muranyumva neza umuntu wese witwa umuntu wese ufite icyaha ugambanira mugenzi we abafite icyaha abafite imandwa ya binego mwe muranyumva neza noneho imandwa ya kabiri ubu ndimo ndavuga imandwa ifite ibyo ni amashami atanu nimubanze mumbaze ibyo kumubaze kuri icyo hanyuma dukomeze irahari cyangwa ntihari iyo mandwa irahari ariko njye icyo mbaza ni umusindi ni umwungura ya njye nabazaga niba yese iyo mandwa ishingiye ku rwego rw'abasindi oya iyo mandwa yo iyo mandwa yo isa nk'ikora ku moko yose isa nk'ikora ku moko yose kuko yo ishaka kwica imbaga ikorera mu mbaraga z'abantu benshi hafi yazo hari amoko hari abantu igenda ihura bagenda bahurira kuri kintu ariko ugasanga hari n'akandi kumwe hariko ariko hari imandwa ihurira ku bantu benshi tuvuge nk'imandwa yo gusinda ya kagoro imandwa ya nyabirungu
imandwa y'ibinego imandwa ya nkonjo hafi ukwiza amandwa renye mpamvu navuze ngo ndumvuga cyane nuko zikontrola abantu benshi hafi mu gihugu cyose hafi ku isi yose noneho buriya no mu bazungu no mu barundi no mu bagande n'abahandi bose barazigira ariko zo zikitwa ndi mazina kuko buri gihugu cyose kigira imbaraga z'ibisekuru byacyo hanyuma ari ikindi kintu apostoliyani yagiye avuga rero kitwa amaraso ya Yesu amaraso ya Yesu abantu bavuga 80% ku ijana babivuga mu buryo bwa baringa urumva mureke babwiye Yesu ni interuro igizwe n'inyuguti enye ya na e na sa na u uno muranyumva neza noneho abantu bavugisha inyuguti kurusha uko bavugisha ubutware bw'uwo tuvuga abantu bakoresha inyuguti kurusha ubutware ibw'uwo tuvuga uwo tuvuga ashobora gukora ibintu tujya tuvuga ntibikoreke kwa sababu gani tubivuga kubera iyo woroye imbwa idafite imbaraga ikizabikubwira nuko yumva imirindi ikumva ibintu none yakumva ibintu yo igahita ugize gutya unyuze ku muryango ugakubita gutya ibirenge hasi ugasa nk'uyikanga imoka isubira inyuma ikubita kabuno ku rugi muri muranyumva neza ariko ukanze imbwa y'inkazi irasimika gucekira ukavuza induru ntabwo ikangisha inkoni ntabwo ikangisha ibindi bafite nk'ibyo bitigice bite igikoko bita igitarangwe kiragi ikimanye kingwe iyo ugiye ufite inkoni ukagisanga mu nzira cyicanye gutya kiguteze ubwo kubita inkoni hasi kiriruka kandi iyo kirutse kinyura mu kigunda ariko kigakomeza kikirukanka kikagonya kikagutegera nko muri metero 200 kugeza igihe urinde ugera mu nzira ukigikanga ariko ingwe ntiwayikora unanyumva neza rero hari Yesu abantu bavuga ejo numvishe bavuga ko abarusiya ngo hari umuntu yari wariyise Yesu umaze imyaka myinshi ngo abaga mu ishyamba barya ibiti barya ibintu byose ngo barashwe n'indege abantu bari baragiye yarabakoronije baragiyeyo rero izina Yesu rifite imbaraga liliane zidasanzwe niyo mpamvu icya mbere kiri cya kabiri iyo urimo kuvuga ngo we dayimoni ndagutegetse vamo dayimoni utegeka ubundi yitwa ngo iki impamvu tuvuga ngo vamo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ntizigende ni nkuko naza nkakubwira Eliya yambwira ati pasi ati ndwaye umutwe kandi nyamara impamvu arwaye umutwe nuko arwaye iki wenda ikibyimba ku kabuno cyamuteye inuza aragira yes noneho ugahita umuha prestamol ntabwo ziri buze kumena cya kibyimba impamvu natwe dusukuruka n'abadayimoni urumva reba kunda bishop ndeba impamvu dayimoni zitajya mu bantu urumva neza nuko twebwe turwana n'ibyo tutamaze kumenya tuvura magendo buvuzi bwa magendo murabuzi cyo bita magendo fara tena buzi umva aposto ha dayimoni nimwe iturusha imbaraga ntayo kuko Kristo ikindi cya kabiri sha kwabwira impamvu izo mbaraga zitava mu bantu umva mbabwira impamvu za dayimoni zitava mu bantu Yesu kuvuga gutunga Yesu muri twe no gutunga ijambo ry'Imana kandi ikindi gutunga inyuguti we Yesu Kristo Nazareti Yesu no mu isoko barabivuga inyanya zanjye zaze kugurwa mu izina rya Yesu dayimoni anteye umuze kudacuruza mune muranye baneze ariko wenda we ntiyanabivuga ibyo ariko ikintu kitwa Yesu gukoresha Yesu bamwe abapasteri mwabakozi muyobora amatorero gukoresha Yesu ni ugukoresha ijambo pwe rivuge baryanje bapfe nabi rivuge baryumvire bakira igitangaza nta kindi neza gira umuntu ugirwa kubeshya ngo njye nange Yesu ndamuzi hari igihe umuntu ambwira ngo Yesu ndamuzi ngo ndamwemera ngo namenye Kristo kera ngo nabaye mu itorero kera ngo ubyutse bwaraje gahini ngo ibintu byageze gutya na gutya ngo twe twatangiye ADEPR ngo twatangiye ngo Methodiste ngo ngiye ngo ntangira nganga abantu mujye mubona mutangira amatorero uribuka Brigitte ari hehe arahari hano yicaye hano yewe mwari marandeba Brigitte uribuka ugitangira itorero imbaraga zari ziri muri zo zikirimo njyewe zari zikirimo ntabwo zigeze zigabanuka umaze igihe kingana icyo utangiye maze imyaka 15 niyo maze ni ukuvuga imyaka 15 iyi imbaraga ziba zikirimo nk'uko zatangiye watangiranye abantu bangahe utangira uwo munsi wari ufite abakristo bangahe njyewe ntangira umunsi wa mbere
natangiranye abantu 12 eh uko bari benshi uko nge byagendaga byi umunsi uza bagendaga biyongera ntabigeze bagwa ntabwo nakugira ngo itoro rya burabagwa abagwa bo baraboneka ukuberezo mandwa ntabwo narinzi ko ari imandwa twe tuzi ko bagwa kubera babaciye intege mbese ubundi ababaciye intege rero mu rugendo nabafite umwuka w'imandwa 11 twa nyirakagenza niyo mandwa ici intege urewa amagambo sha imandwa ici intege waruzuye mu matoro yes no kuvuga rero mureke rero mbabwire ahubwo buri muntu wese ejo bundi nimo abantu bamaze kumva ikigano kureye kwa Apostle Liliane abantu bamahara harimo abantu bamaze kucyumva umuntu arampamagara ngo mushunikirane ngo none ngo bino ntabwo narimbizi ndavuga ngo mwizina rya Yesu ibikuriho byose bikuveho araboroga vuza inzu arabweshagura ari hanze kuri cyakishije abantu cyane uranyumva neza kubera ko abantu baryamye imandwa ry'umuceri sha imandwa isuka ibyo bintu by'imihondo imandwa ry'umuceri imandwa ishobora kuza gutya ikagura rava fo ikagura the witty ukayigenda mufite imandwa igaceceka wakuri indege na ikuri indege imandwa murazizi mwebwe imandwa ikure kukaba pasteli cyane imandwa ikure kukagira iduka ugasuka amavuta ihari cyane ihari urumva imeze nka amibe amibe yikubita amata igahita ijya mu gikono aha Bishop Gatera imandwa se ikurwaho n'iki ivaho gute urumva niba umuntu aguze imodoka nayo iravuga ati imodoka turayigurana niba ukoze ubukwe iravuga ati turakorana ubukwe turashingira ibintu byose kabare bikontrola gakwambura priority Bishop Gatera ndagira ngo umbwire cyangwa se umbwire abayitegereza Kwizera Yesu TV naradio Kwizera Yesu imandwa ikurwaho n'iki ukesha reka maze igisubizo cyane bo noneho ariko ntekereza ko imandwa ibiturimo dukuru twinjije mu ntambwe yo gutangira ikurwaho no kuyimenya ubundi cyo bita deliverance mwa bakozi b'Imana deliverance igira ibice bine deliverance gukorera mu deliverance icyambe no kubanza kumenya icyo arwana nacyo akagisobanukirwa akamenya ngo ya burya bwose ikintu kintera inyatsi ni nkonjo niko cyitwa uri muranyumva neza kimwe nuko ushobora kuvuga ngo burya mbese iyo ndi y'ibijumba nibwo ntangira kugira inzoka nibwo inzoka zangeza ibyuka noneho ikindi cya kabiri burya amahane ngira aturuka kuri rutindagezi impamvu se shitani yantwariye umugore ni ukubera imandwa 14 niyo mpamvu buriya nicyo nazize ukwirwa aho ngaho uvuga umugore wanjye baramutwaye none dore ngo abo bose abagore barahari mu Rwanda tukaguhereza n'abagore tukaguhereza 500 bagaruka nk'uni bagaruka rurinda kongera kabatwara muranyumva neza rurinda rwa ruringa kubera iki kubera ko uri kubanza kumenya ese ni ukubera iki nari mubi kugira ngo bantwarire umugore ese ni amakosa yanjye ese impamvu nganiriza abantu neza ntajya mbatuka ntajya mbabera nabi nkarushaho kugira abanzi ni ukubera iki bo icyambere gituma izo mbaraga ziva ku muntu ni ya gatatu twitwa mu gasarwa y'ibebe urumva noneho icyo ushaka kuganiriza ni ukubera ko rugasarwa y'ibebe noneho iyo icyo kintu kugeze ku mandwa ya gatandatu bereka manze ndangize arancokoje ntabwo nyimvugaho ndagenda mbabwaza gusa bambaje impamvu ndagira ngo abantu basobanukirwe ikintu barwara nacyo yes umuntu yagize ikibazo umuntu akaguye ati nagiye kwa muganga bapima indwara barayibuze kandi ari muzima hasi ndarwaye nta kanseri arwaye nta bundi burwayi arwaye ariko kubera ko afite ikimugendamo rero ndagira ngo usobanure abantu ntabwo ndarangiza kuvuga icyo wambajije ava wambajije ngo ikurwamo niki yarangira ite mu bakristo bacu mu bantu batwumva bazaduhamagara iyo mandwa irangira ite icyambere impamvu nzivuga kugira ngo abantu bazumve nkanavuga icyo zigenda zikontrola ni ukugira ngo umuntu yiyumve iyi mu rwanyi urumva noneho namara kuyumva amenye ngo ikindwanya nge nacyumvise cyitwa gutya noneho rero ikintu cya mbere gituma izo mbaraga ziva ku muntu urumva ni ukumenya icya mbere jyewe nabimenye urumva Frantine kubimenya ukamenya ikikuriho ubundi ikintu cya mbere iyo ugiye kwa muganga
ubanza kujya muri consultation uri murangiva neza bakagufata amaraso cyangwa umusarane cyangwa bakagufata ibimyira cyangwa bakagufata ibindi cyangwa bakagukata akanyama ko munda cyangwa bakagufata umusatsi biterwa n'icyo bagupima cyangwa bakagufata inkari noneho rero bamaze kumenya bate ariko impamvu meze gutya na gutya ni ukubera iki n'iki n'iki urangiva neza ubwo ngubwo muganga akwandikira imiti urumva neza niba arasiranse ufite runaka niba ujya kuyigura ijana ku ijana uragenda utangira ugura ya miti narangiza guha amategeko yuko uzayinywa murumva neza erega bino bintu byose biriya mujye mwumva amakansoringi abantu bafata abantu bakabapima bakabasuzuma bakabavura ni ibintu byakopewe muri bibiliya bifite agaciro kubera ko byabanje gutangizwa na Mose noneho icyo ushaka kubabwira rero ni ukuvuga ngo buriya ntimukajye mucyaha abadayimoni mutari mwumva umuntu cyo mugomba kubanza kwirinda cyambere mama urimo gusenga isejo rimeze nkuko abukira inyoni mu masaka icya kabiri iyo umuntu amaze kumenya cyakintu kandi amen akora imyi wowe n'usengera mukora imyigaragambyo yo kwanga icyo kintu ukava buti rero dushingiye mukama noneho mukabwirwa mukabwirwa yamandwa mukayibwiza ukuri ukabwira mutumva rero nshingiye uko navutse singe wabyizaniye kandi iyo bari wabyizaniye maze gusobanukirwa ndabyanze mugafata iminota nk'icumi yo kuvuga ngo turabyanze ukamufasha nawe mukabyanga myigaragambyo yo kumubwira ko ubwami bwe mu bwanze icya gatatu murangiva neza mukizera ko birangiye mukavuga muti birarangiye hajya n'amajwi kuza mu mutima ukabwira uti ndanze ndanze byarangiye wakumva kigukubise mu rubavuta ariko umenye kubwabya wagiye wowe nta ntugihari ugakomeza ukagisobanuka cyanga mbese murangiva neza kwanze nyakabwangana no cyayo hanyuma iyo umaze gukora ibyo bintu bitatu rero la confirmation yo kuvuguruza imbaraga z'ibyo bitero ni ugutanga ituro ryo kuvuguruza amaturo satani imiryango ibaje kuvuguruza za ntonorano babaze kuvuguruza izanzoga bajyaga bashyana mu ruhimbi kuvuguruza mirongo cyenda n'icyenda ku ijana bivanwaho n'ituro bishop gatera aha ndakubaza nk'umunyamakuru zimwe mu kiganiro nawe ituro nuvuga ngo iri turo rivana hi imandwa ni bimeze riti ni ihene ni inka ni amafaranga ni ibishyimbo ni ibiki ni igiciro kingana iki muzi bintu imana yakoreye aburahamu akajagari k'aburahamu kari kazunze imana iza imubwira musomere ibice cumi na bitanu by'itangiriro umurongo waho wa gatatu kugeza ku wa cyenda cyamuhe yesu itangiriro cumi na gatanu bihereye ku murongo wa gatatu wumva impaka n'imana na damu nako na aburahamu cumi na gatanu umurongo wa gatatu usomugire mu izina rya yesu haragira hati ati dore nta rubyaro wampaye kandi wavukiye mu rugo rwanjye azaragwa ibyanjye muretse gato urakomeza usome mwese nk'abapastori aburahamu aya magambo yavuga ntago imana yari yaravuganye nawe kuzamuha urubyaro rungana n'umusenyi wo ku nyanja yarabimubwiye kuki itari yararumuhaye bishop kate ku murongo wa kabiri niho oya nasomye yavuzwa gatatu tayi nuja kutangira nuja kutangira uwa mbere haravuze ngo hanyuma y'ibyo ijambo ry'uwiteka riza kuri aburahamu mwiyerekwa mwiyerekwa iti aburahamu witinya mwese ubundi imana muvugana nayo gute aburahamu witinya nige ngabo igukingira uzagororerwa ingororano ikomeye cyane murongo wa kabiri aburahamu aramubaza ati mwami uwiteka uzangororera iki ko ngenda ndi incike kandi uzazungura urugo rwanjye ari eliyazari umunyadamasiko kandi eliyazari twibuka niwe wagiye gusabira isaka cyanjye umurongo wa gatatu ati dore nta rubyaro wampaye kandi wavukiye mu rugo rwanjye azaragwa ibyanjye murongo wa kane maze ijambo ry'uwiteka riza kuri we riti uwo si we uzaragwa ibyawe ahubwo uzakomoka ku rukiryi rwawe niwe uzakomoka ku rukiryi rwawe niwe uzabiragwa murakoze cyane komezaho murongo wa gatanu aramusohokana aramubwira ati rama urebe ijuru ubare inyenyeri niba wabasha kuzibara ati urubyaro rwawe
niko ruzangana. Komeza. Nuko yizera Uwiteka abimuha yizera Uwiteka abimuhangiza no gukiranuka. Amen. Komezaho. Umve Aburahamu arongeye kubaza ikibazo kindi. Aramubwira ati nige Uwiteka wakuvaniye muri uri y'Abakaludaya kugira ngo nzakurage iki gihugu. Umunani aramubaza ati mwami Uwiteka ubwo na Aburahamu yuko nzakiragwa niki buretse gatoya ikibazo. Mwumvise ikiganiro bafashe bora kera kiganiro kiri mu migirongo igeze kuri 7 ariko Aburahamu n'Imana barimo barajye mpaka. Imana irimo iramubwira iti Aburahamu reka munezeze akabwira iti reba sha hejuru hari ya rubyarwa n'uko ruzangana nkuba kuri shaka kujya gutya mu rusuko vuga uti yo umva Yohana sha Imana yagubwira iti Uwiteka Imana arambwiye ngo azakunezeza akuvanya mu miryango yanyu y'ubutindi Imana iguhinduye umukiri buryo ibi bivuze nubwo abutabihanuye umushumba akanwa kumutambyi kavuga iby'ubwenge nimukazunguza ubwongo mubabare mu mutwe n'ushaka kuzajya uhamagara abantu bose wabwira uti wowe Imana iguhaye inzu nayo iguhaye ibindi hanyuma n'ikitwara nabi kizayibura urumva niyitwara n'abazayibura ari umuhanga yahita akora ikintu kuko ashobora guhita agacira imbaraga z'amagambo y'umuntu w'Imana ubwo turakanwa k'Imana muri muranyumva neza iyo nshaka kubabwira njyewe ndashaka kubatangariza yuko muranyumva neza Aburahamu agiye impaka n'Imana mwe mujya bumva bari batugishije impaka bukata umutwe njyewe maze na Aburahamu yigishije bugishije Imana muraza kurishaka muri imwe Aburahamu kubera ko kuki wowe Imana none Aburahamu ahangaye Imana urumva njenge mu biterane bakambwira ngo sipaze kwavuze ngo bazaza n'abarwayi nibatakira urabigenza uti habwe ibyo ntibindeba njenge kwahamagara imbaraga z'Imana zikiza ziri muri jyewe akaraho kanje karavuga amagambo y'ukuri nibyanga gukira ibyo ntibindeba biraterwa n'umuntu uri muri we kandi barakira urumva eh wowe nanye ndagikwiriye none se njye bankwire guhagara ngo basuzugure iyo kabyare kugasuzugura njye singashaka urakwiye nawe buranyumva neza uko urakoreshwa n'umunyacyubahiro buranyumva neza yemwe eh ariko uzi umuntu watwangaje arakomeye genda sosuzugure umuyobozi w'umudugudu umuntu washyizweho n'urwego rw'igihugu hanyuma urebe kuntu uharwa baragupfukamisha niba uko batagipfukamisha mu Rwanda ariko bagufunga eh sawa none rero icyo ushaka kubabwira gutunga Aburahamu uriya rero soma umurongo wa 9 uvuga ikimana yawe isimu yaravuze ati ibyo ngibyo nzabwirwa n'iki kumbwira ukuri umurongo wa 9 ukubisa abantu bose eh aravuze ati nzabwirwa n'iki kubyimbwira ukuri umva umurongo wa 9 uravuga ngo aramusubiza ati enda iriza yinka imaze imyaka 3 ivutse nibuguma ihene imaze imyaka 3 n'impfizi y'intama imaze imyaka 3 n'intungura imwe n'icyana kinuma maze yenda ibyo byose abicamo kabiri kabiri arabyerekeranya keretse zanyo n'imizo atagabanyije rekeraho wenda rekeraho muri muranyumva neza Aburahamu yarabikoze cyane yarabikoze none se abantu banyumva bo birirwa bajya impaka bazonze isi yose abapastori bashize urajya kumva abanyamakuru nibo bavuga ukumva abantu bose baravuga abashumba ubundi bashumba ni iki jyewe buretse babwiza ukuri ijambo ry'Imana ama guverinema y'isi yose ubwami ni buprezida umutekano w'isi yose uzaterane uvuge ngo bibiriya nibayitwike kandi nebuze ntibabishobora kuko twarayimize arange nayo nyasoma twarayimize nayo nyasoma narayimize nabivuga kandi abivuga bikabohora vureba kuri ndiri yana ndeba sawa nisinzi niba hari ikindi kibazo nabivuze warumbajije ngo itu bishop gatera Bishop Gatera ndakumva cyane nari ntangiye numva mu ijambo kuri uyu murongo ndashaka kukubaza kuri uyu murongo wa 9 haravuga ngo aramusubiza ati enda iriza yinka imaze imyaka 3 ivutse nibuguma yihene imaze imyaka 3 n'impfizi y'intama imaze imyaka 3 n'intungura imwe n'icyana kinuma ibi bintu Imana yabibwiye Aburahamu ibi na Aburahamu yabikoresheje iki izi hene buriya hari ibintu bimwe iyo dusobanura kuri ibi bintu bigendanye n'ibitambo kiri igitambo yes ibyo tuvuze ibintu bigendanye n'ibitambo n'amaturo
usanga abantu bavanga ibitambo ngo byakoraga mu gihe cy'isezerano rya kera ngo ubu ntabwo bigikora. Wajya kureba ugasanga umuntu abana afite batanu bose ni ibirara. Kubera iki? Bafite imandwa y'impaca kuko bafite imandwa yitwa impaca. Kubera iki? Kubera ko muri uwo muryango hari akajagari k'imyuka bajyaga babaterekerera. Umwana yavukaga ari uko nyina umugore yatwaraga inda ari uko babanje kubagira abadayimoni, bakagenda bakaraguza bagaterekera bakamubagira bagatanga amata mu mbere bagakora ibintu byose bagatanga imitobe noneho n'amasaka yabo n'ibindi. None icyo nshatse kubabwira rero abantu nibashaka babyo cyangwa babireke gutanga ituro n'igitambo rwose ngira ngo bana bagore bose bari hano ari Bishop Brigitte afite imodoka ye afite n'ubuzima bwe urumva neza kandi nta kizabuza abayuda gutabarwa. Rero murangiva neza ikindi cya kabiri nta muruzi wabuze umukarabya nta nubwo abanyamuryango bose bapfira guhera abaho nibanga kutwumva abandi bazumva hari abarimo kumva barimo gutabarwa bagakora bagasengerwa bakemera bagakurikirana bakakira ibintu by'Imana hanyuma abandi nabo rero bagakomeza kuguma iyo ngiyo basakuza bashyira amakomanteri iyo nayo n'indi imandwa y'impaka. Rero murangiva neza abantu iyo bajya impaka hari imandwa yitwa impaka hari imandwa oya ni imandwa y'impaka nyine yitwa izina ryayo ariko izo mbaraga zikunze kurwanya abantu Satani adashaka kukira aguteza ikintu winjiramo ukakirangariramo noneho hari umwuka witwa ubwenge imbaraga z'abadayimoni b'ubwenge. Aba badayimoni rero b'ubwenge aricyo bita ngo ni ubwenge abantu bagira ubwenge bw'inyamaswa muntu ubwenge bw'abadayimoni ubwenge bw'ibindi akaguhagurukira akagutsinda pe kandi nta n'ibyanditswe avugishe gusa akajya impaka ukabura uko ubigenza. Yes ariko niyo usomye igitabo cy'abaheburayo urangiva neza iso igitabo cy'abaheburayo reka tubanze turebe igitabo cya Matayo Matayo 27:17 kugeza kuri 23 hanyuma dusobanukirwe neza icyo bita akamaro k'igitambo igicaniro please 23:17 haravuze dusome mu izina rya Yesu mwabapfumwe nampumyi mwe ikiruta ikindi ni ikihe ni izahabu cyangwa ni urusengero rwubahiriza izahabu komeza 18 kandi ngo urahiye igicaniro ntacyo bitwaye ariko urahira ituro urahira ituro ikiriko azaba yibohesheje iyo ndahiro arahiye ndekera wibohesha ituro ku gicaniro kandi rikiriho atari tanze aha 22 komeza rwose nuko urahiye igicaniro nicyo aba arahiye nibikiriho byose kandi urahiye urusengero nirwo aba arahiye nibirubamo 22 kandi urahiye ijuru abarahiye intebe y'Imana ni nuyicaraho 22 mwebwe mwabanditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko mutanga kimwe mw'icumi cy'isogi na anisi na kumino mukirengagiza amagambo akomeye yo mu mategeko ariyo kutabera n'imbabazi no kwizera ibyo mwarimu kwiriye kubikora na bya bindi ibyo mwarimu kwiriye kubikora na bya bindi nkumubireke dore icyo rero abantu bakoze abantu benshi cyane muzuba kubira ngo ko ntanga icyacumi singira umugisha igisubizo ni ukubera imana ibyo mwarimu kwiriye kubikora byo gutanga kimwe mu icumi bajyaga bazitanga abo ngabo bagatanga n'ikisogi na nyiragasogereza na kumino izo ni imboga zisharira mwanyumva neza ariko bakirengagiza bya bindi byose ibyo mwarimu kwiriye kubikora na bya bindi ntimubireke kuko bya bindi nibyo bibabohora bigatuma wa mugisha na ya masezerano bisohora. Hanyuma Bishop ijyo riri mwishe aya si Yesu wayavuze Yesu wabivuze ana kuri wabivuze dufite Yesu
Yesu w'inyuguti mugira Yesu w'ijambo ahera baratabutse buri wese yigererayo ajya ajya hese ajya hehe byashimi byatangwaga kera kubatangi ba kera eh batumaga intumwa umva mbabwire passé buretse gato noneho abantu baze kuza kubaza reba abaheburayo ubwo Yesu noneho ngo bajya bava ngo Yesu ngo yavaga ibintu ngo akiriho ngo ari we mwami ngo ukomeye ubwo ni yarakinda ariho mu buryo bw'umubiri ngo ahubwo Yesu aje ngo byose yabikuye reba ibicu 8 uhere ku murongo wa mbere mubyo dusomwe izina rya Yesu Kristo ibyo tuvuga igikomeye ni iki ngiki dufite umutambyi mukuru umeze atyo wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane byo mwijuru ukorera abera komwirema byukuri ibyo abantu batabambye ahubwo yabambye n'umwami Imana komezaho ngo umutambyi wese ashyirirwaho umurimo wo gutura amaturo no gutamba ibitambo nicyo gituma na wa wundi nawe akwiriye kugira icyo atura komezaho urugo gatkane iyaba yari mwisi ntaba abona uko aba umutambyi kuko hasanzwe abandi batambyi batura amaturo nkuko bitegetswe n'amategeko murongo wa gatanu kandi umurimo abo bakora ni igishushanyo n'igicucu cy'ibyo mu ijuru nkuko Mose yabwiwe n'Imana agiye kurema rya hema ngo gira umwete wo gukora ibyose ukurikije icyitegererezo werekewe kuri wa musozi rekeraho ngaho icyo ushaka kubabwira noneho ibitambo n'amaturo ntibikiriho nsomye intambwe eshatu nsomye isezerano rya kera nsomye igihe cya Yesu we akiboneka amaso ku maso nsomye n'igihe Yesu yari amaze kujya mu ijuru iri somo ryanditse mu biri inshuro zirenze 178 none ni kuki iyo rero reka nongere mbivuge nyankunda kubivuga n'ije kuri bibintu amatwi ari mu rupfu ntabwo yumva ihoni amatwi ari mu rupfu ntiyumva ihoni n'izi makazi kubuza gukira no kwakira no gukora kandi mureke babwiza ukuri iyo udatanze ibi bintu satana arabyiha yes muno muranyumva neza Valentina iyo abantu banze gukora tukababwira ni mukore ni mugire gutya oya nibo babirya we yabigenda gutya na gutya satani waraza akabyiha yohereza perese buteri we akaza akaguteza kurwara ivi ukaritangaho miliyoni urumva akohereza umusoresha we akaza akagutera umutwe udakira ukajya kubaganga ukamira ibinini kugeza imitsi yawe yijohiza abadebiri ukajya wicara bikagwa hirya bikagwa hino kwa sababu gani wagerageje no mu ijambo ry'Imana naho ko ntako bidapfuba bigapfuba cyane cyakwagaririza none sawa gira ngo ndarangije nari mu ntago ijambo Bishop Gatera ibintu by'imandwa nagira ngo abantu badukurikiye muri diaspora no muri East Africa no mu Rwanda mwese ndibwira yuko mwakurikiranye Bishop Gatera uyu ni umuntu usobanura ibintu by'imandwa byimbitse mu buryo bwimbitse nuvuga ngo abaswahili baravuga ngo hiri iri kuwa mutasari wa habari nuvuga ngo izi ni camake turagira ngo rero dusubikire aha ngaha iki kiganiro ni faze ya mbere cyangwa ni igice cya mbere ikindi cya kabiri kirakomeza muzakireba icyiciro cya kabiri ndagira ngo rero tubashimire batubirwa mwese dushimire Apostle Mukabadigeri Liliane hari batumye kufite na cano apa cano yitwa Apostle cyangwa Apostle Mukabadege official barayizamura hanyuma turi kumwe na Bishop Brigitte nawe wa ba Brigitte banza utange nimero za telefone nimero yanjye ya telefone ni plus 250 78 5359 ndasubiramo plus 250 Apostle Liliane umusozi w'ibyiringiro Yesu abahe umugisha Bishop Brigitte nimero ya telefone yanjye ni agasaraba
2,500 7,82 4,603 agasaraba 250 7,82 4,603 arasharom. Pastor Elia, numero yanjye ni please 250 7,88 6,421 0,7 ndasubiramo prize 250 prize aha prize 250 7,86 4,41 0,7 urakoze cyane pasteria bisho kugatera. Telefone zawe Elia yigeze kugwa yigeze gukora accident ibintu birahengama iminwa n'uri minyo nabukuye. Okay, no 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 abari mu Rwanda bavanaho iyo two dusaraba 250 bakora 0,78 4,632 8,080 ni ukuvuga 0,78 4,632 8,080 hanyuma rero bari hanze bo mwongeraho nyine iyo code mugashyiraho 250 yego hanyuma mugakomeza. Urakoze cyane, Imana ibahumisha cyane. Hanyuma bakunzi ba Kwizera Yesu TV na radio Kwizera Yesu, umukozi w'Imana Elia yari umwicanyi, Elia yari yabapfuye, Elia yari nyerekada, Elia ntaje yakoze, ntaje nakoze rwose ndenda kagahubukanye Elia n'inosa ari kuzi uko amaso atangiye kuba ibiro rero rwose n'inosa mu bibazo bikomeye cyane yagenze ku rutaro yateye abantu guhuma amaso yatumye abantu batagira arya bapfuye barapfa arazura bapfuye azura bapfuye abarisha ibyatsi abatemeraga ko babarogera mu makariso abatemeraga ko babarogera mu ifoto abatemeraga ko babarogera mu buryo bwanyu noneho ndibwira yuko ubemeza yaboretse. Mukozi w'Imana Inosa, tanga nimero yawe. Ubu rero tugiye kujya ku kiganiro cyitwa ni ryari wakiriye agakiza, ubuhagaze gute mu gakiza, ibyo nibyo tuzakurikiraho. Tanga nimero yawe. Nimero yanjye igendanwa na 0,789,78,75,9. 0,789,78,75,9. Yego. Imana iguhe umugisha. Mukozi w'Imana Pastor Valentine, nawe watanga nimero yawe, hari ibitekerezo byawe, abantu bashobora kuvuga bati Pastor Valentine wavuze ijambo ryafashije umutima wanjye, wasengera, wampa impanuro ku byo nakumvanye, nimero yawe nawe yitange kureka. Nimero yanjye ni 0,782,8,692,0,0. Yesu abantu. Uwo mureba rero ni Pastor Niyonzima Claude, umuyobozi w'ikiganiro ku bwa Kwizera Yesu TV. Nimero za telefone ni prise cyangwa se guteranya 250 7,88 51 97 97. Guteranya 250 7,88 51 97 97. Imana y'amahoro rero ibaho umugisha, turanezerewe ku bwanyu. Reka dusenge. Iyo turi muri ubu buryo, iyo turi muri iki kiganiro, tuba tuyifuriza ibyiza, tuba tugira ngo abahabye mubashe guhabuka, nanwe bakiri mu nzira Imana ibakomeze, muzagere iyo mugirayo amahoro. Reka dusenge. Imana ibaho umugisha rero. Bishop Gatera, mwumvise ko yavuze imandwa, mwumvise ko hari n'abapfuye bakazuka, mwumvise ko abantu barugerwa mu bintu bitandukanye byinshi. Imana ibaho umugisha. Bishop Gatera, reka dusabe inosa dusengere Bishop Gatera. Yes. Kugira ngo abantu bamenye yuko yavuye ibuzimu akaba ari ibuntu mu mutima. Yes. Reka dusenge dushime Imana. Yego. Turagushimiye Imana Data twese turi mu ijuru. Ushobora guhembura ab'imitima yari ibabaye. Wowe ufite ubutware, ukaba ufite ubushobozi bwo gukura mu kuzimu ukongera ugashyira ubuntu. Tugushimiye wowe wemeye guteranya imbaga y'aba bantu bicaye hano ndetse n'abaduteze amatwi bakurikirana ikiganiro cyacu,
abari babawe nibaruhuke kandi ikiganiro gikorewe hano abimitima ari babawe n'ukuri nibaruhuke bagira imitima yo kukwizera bamenye kuri Imana ishobye byose kandi ufite ububasha n'ubushobozi bwo guhindura imbaraga za Satani imbaraga z'umwijima zose ukazubika izina rya dato twese turi mu gihugu cyo mwijuru abaduteze rero amatwi abatwumvishije hari abantu benshi baboshye muri ubwo buryo abo baziritse muri ubwo buryo abo bagiye bataba muri ubwo buryo abaje bicirwa uko muri ubwo buryo yewe hari nabi ngo zasenyiwe muri ubwo buryo yewe ari benshi ariko tubasenze cyane mu izina rya data wa twese ya besi yigiye senga amagambo mu ngoma za mbere kane ku murongo w'icumi aravuga ngo icyama ukama umugisha aravuga ngo ukagura imbago zanjye aravuga ngo ukuboko kwawe kukagumana nanjye ava mukandinda ibyago ntibimbabaze bibiri irabwira ngo nuko Imana imuha ibyo yayisabye byose abantu bari badukuri kiranye rero tubasabiye ku Mana tubasabiye kuboka tubasabiye umugisha w'Imana abantu baduteze amatwi mbifurije ibintu bine icyambere mbifurije umugisha icyakabiri nibagurirwa imbago icyagatatu kuboko kwawe nikugumane nabo icyakane nubarinde ibyago byere kubababaza abagifite ingo ubarinde ko zasenyuka were kubababaza ubarinde Satani abadayi moni izo mbaraga z'umwijima zose izo mbaraga z'abarozi mbaraga z'abakonikoni mbaraga z'amahembe mbaraga z'ibitega abazingiwe wabo abapfushije ubukwe ari abasore baheze wabo uwe none za misengesho ribabohoza bacire imbaraga zawe bacire ubutware bw'Imana bacire kubohoka bacire kurengerwa nawe hari n'abandi bantu bafite kubaho ariko babayeho nabi hari abantu benshi bagiye basurwa n'abarozi bakabaca indasago bakabashyiramo ubwo burozi hari benshi babyuka bakabyuka bava amaraso ku mubiri bamwe bararwaye barwaye uburwayi batazi barivuje byarabananiye abandi barwaye imigongo idakira abandi barwaye amaguru adakira abandi barwaye amaboko adakira imigongo ntikira ibituza ntibikira mbega ubuzima bwabo bwose buri mu kaga ariko nyizamura rino sengesho nibakira imbaraga zo kubohoka nibakira imbaraga zawe muri Yesaya 5:8-14 arambwira ngo nzagutambagiza mu mpinga z'imisozi ndatambagiye mu bihugu byose ntambagiye mu Rwanda dutambagiye mu buryo bw'umwuka twohereje imbaraga zawe zidasanzwe izi mbaraga zitambagiye muri Amerika zitambagiye muri Australia zitambagiye mu Bufaransa izi mbaraga zitambagiye mu bihugu byinshi abibuzi ko birimo abo bantu bari baboshye bacimbaraga imbaraga z'Imana zibohora kandi bohoke mu izina rya data wa twese turagushimiye ko bacimbaraga imbaraga zawe tugushimiye ko bakire gukira abari barwaye mu mbavu nibakire abari barwaye mu migongo nibakire abari bababaye nibakire Imana data wa twese hari n'abandi bantu bagiye bashirwa mu burozi kandi ntago bazi impamvu ubwo burozi bubarimo bukabatera gutwara inda zikajya zigenda zivamo hari benshi babwiye ko bazapfa batabyaniye niyo babyara ntibazigira barira ngo bakuze abo bana aho ntabwo bazi impamvu izo mbaraga zose ndazitatanije ubwo burozi babashyizemo bwose mbutesha agaciro uwereye none utagiraga umwana nabona umwana abingo zari zigeze ku manegeka zongere zubakike abari barwe ntibakira imbaraga z'umwuka wera kandi bakire bakijwe nawe urakoze data wa twese natwe waratuzuye natwe waraturokoye haleluya natwe waraturokoye natwe waradukijije ngo tugitwe tuba twarapfuye ubuzima bwacu ntago buba bukibukwa ariko ushimwe waratuzuye turi bazima ibyo baturoze ntago bica turimo imbaraga za Satani zose wazidukuyeho n'abandi bose reka bakure izo mbaraga za Satani n'izo mbaraga z'umwijima zose mu izina rya data wa twese tugushimiye ku uyu mwanya rudu aye tugushimiye ko rutwemereye kubanana nawe mwami w'abami tugushimiye wowe ushoboye byose wowe usa n'ibintu byose wowe wageze mu mabuye ukavuga kuri beryazwe n'abubatsi wagira mu mashyamba ukavuga ngo ndi umuzabibu w'ukuri wagira mu nyamaswa ukavuga ngo ndi intare mu muryango wa Yuda turasenze cyane rero wongere uhindure ibintu byose wongere use n'abantu bawe wongere uhindure imbaraga zose
zose za Satani zihindura ubusa, abantu babongere base nawe kandi basubizwe nawe, bagenda ari bazima, bumve ko babohotse, bakira imbaraga y'Imana kandi bumve ko babohotse cyane rwose. Urakoze ko bikore kwibahisha, tugushimiye ko duhaye umwanya kubanana nawe, tugushimiye aba bakozi bawe twicaranye hano hantu turimo tuvuga ibyawe. Urakoze rero, ubaho umugisha, n'abaduteze amatwi bose ubaho umugisha, kandi urakoze ko bahaye umugisha natwe twese kabuduhaye. Tubigusabye gutyo twizeye yuko ibyo tugusabye biduhanye nabira bose, mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Amen. Murakoze.